Bavandimwe mukurikirana iki kiganiro Bikira Mariya umwamikazi w'umuryango kuri urubuga ibanga ry'ukwemera Kristo Yesu akuzwe. Twibuke ko twatangiye kuzirikana ibiranga umuryango, muri byo hakaba harimo kugira Imana, no kuvuga kugira Imana mu muryango bivuga isengesho, igitambo n'ituro. Mu kiganiro giheruka twavuze ku gisobanuro cy'isengesho, twemeza ko isengesho ari ikiganiro kwari ingabire. Usibye kuba ari umubyeyi Bikira Mariya wadutoje kandi akaduha urugero rw'isengesho kandi akaribamo n'abigishwa ba Kristo igihe bari bategereje Roho Mutagatifu, maze akerekana atyo urugero rwa Kiliziya isenga. Iri sengesho umubyeyi Bikira Mariya igihe cyose yigaragariza ku isi yari kundishije kandi arishishikariza abantu kandi araribasaba by'umwihariko ati: nimusenge, nimusenge, nimusenge. N'ubu rero umubyeyi Bikira Mariya aherekeza umukristo, aherekeza umuryango, aherekeza Kiliziya isenga. Muri iki kiganiro turakomeza gusobanura isengesho twibanda cyane uko usenga umukristo, umuntu usenga agomba kwitwara, kwifata imbere y'uwo asenga, ndashaka kuvuga imbere y'Imana. Ndaza gusoza muri iki kiganiro mbararikira hamwe nanjye kurangamira Yesu usenga, muri kumwe na Padre Theoneste Nzayisenga. Bavandimwe, ukwiheba kwacu, gutakaza imbaraga n'amizero, gukuza ingeso mbi n'imyifatire mibi, gutakaza ubumuntu bw'Ukristo n'ubuntu byacu bishingira cyane cyane mu kujya kure y'Imana, kutabona umwanya w'isengesho. Kubw'ibyo umuhanuzi Yonasi agira ati: igihe nari nihebye nta mutima nkigira, nibwo nibutse Uhoraho, maze isengesho ryanjye rikugeraho mu ngoro yawe ntagatifu. Igitabo cy'umuhanuzi Yonasi, umutwe wa kabiri, umurongo wa munani. Abigishwa ba Yesu bigeze kurwana inkundura na Shitani, neza neza irabananira. Bukeye Yesu aje arayirukana ruhenu, maze baramubaza bati: twebwe kuki twayirukanye katunanira? Arabasubiza ati: buriya bwoko bwa roho mbi nta kindi gishobora kubwirukana usibye isengesho. Mariko umutwe wa 9, umurongo wa 29. Bavandimwe, ni kuki amashitani yagaragura abantu akifundigira ibivuzo kandi inzira yo kuyatsinda nta munsi Yesu atayitubwira? Dore n'ubu arayitwibukije. Buriya bwoko bwa roho mbi uboni wawe cyangwa iruhande rwawe nta kindi cyabwirukana usibye isengesho. Gusenga ni bya buri kanya, ni bya buri gihe, ni bya buri wese no mu myaka yose. Niyo baba wumva ko utakutagize, ukumva ko igihe wahereye ntacyo byakumariye cyangwa nta gisubizo wabonye, bikore ubutarambirwa. Hari abantu batinya gusenga bibwira ko Imana itakwakira isengesho ryabo. Zakariya imyaka yari amaze asenga yari myinshi. Ntabwo yasengaga gusa, yaranasengeshaga. Yarangazaga imbere imbaga mu gutura igitambo. Nyamara burya ngo iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Kandi ngo inkoni ihira igihe ntihira ikibatsi. Umunsi umwe yabonye igisubizo ku isengesho rye, maze marayika aramubwira ati: wigira ubwoba Zakariya, kuko isengesho ryawe ryashimwe. Umugore wawe Elizabeti azakubyarira umuhungu, maze ukazamwita Yohane. Ivanjili ya Luka umutwe wa 1, umurongo wa 13. Ibi binyibukije
umuntu wagiye guhakwa ibwami arakora maze imyaka iba myinshi. Umunsi umwe hagwa imvura nyinshi cyane, maze umwami ababazwa cyane n'uko uyu mugaragu ahora yiruka mu mashyo y'inka no munsi y'imvura n'amahindu. Niko kumuhamagara kugira ngo amuhembe. Aramubwira ati usanzwe uvunika ndabizi, ariko ihangane uze ngutume. Kandi ubwo yashakaga kumutuma mu mashyo y'inka ari hakurya iyo mu rwuri ngo afate inka eshanu zo kumugabira maze atahe. Undi nawe arasubiza ati dore igihe mwantumiye singiyeyo rwose. Ntago byoroshye, hari iminsi nawe umara usenga maze igihe cyagera cyo guhabwa igisubizo cy'ibyo usaba ukabucitsa intege, akayamvugo y'abiki gihe ugacaho wicika intege, ahubwo isengesho riha igihe riha umwanya nk'uko Petero na Yohane babigenzaga, maze uwazutse agatanga ububasha akabaha imbaraga akabasubiza, nk'uko tubizirikana mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa gatatu umurongo wa mbere. Umunsi umwe saa cyenda aricyo gihe cy'isengesho rusange, Petero na Yohani bazamuka bajya mu ngoro y'Imana. Ntago ari iyo saa cyenda yonyine, nawe n'indi saha wakwiha kugira ngo uhure n'umuremyi kandi witegure ububasha bwe n'imbaraga ze aguha mu isengesho. Ikindi kandi, isengesho ryawe niriherekezwe n'ubuntu, nk'uko byandegendekeye Koruneli mu Byakozwe n'intumwa umutwe wa 10:31. Maze aramubwira ati Koruneli, isengesho ryawe ryakiriwe n'ubuntu bwawe buribukwa mu maso y'Imana, ariko uzi kubona igisambo gisaba utagira ubuntu akabe wifuza guhabwa. Dusenga nabi rwose, tukabivanga, tukabinyuranya. Nta nubwo dukwiye gusenga dutegeka cyangwa dutoteza Imana, kuko ubwayo yivugira iti mu gihe gikwiye numvise isengesho ryawe, no ku munsi w'uburokorwe naragutabaye. Ngiki rero igihe gikwiye, nguyu koko umunsi w'uburokorwe. Ibaruwa ya kabiri Pawulo n'umwandikiye Abanyakorinti umutwe wa gatandatu umurongo wa kabiri. Hari igihe gikwiye Imana igomba kumva isengesho ryawe, hanyuma ikakurokora, ikagutabara. Inama ikwiye ni iyi ngiyi Pawulo yabwiye Abanyakorose mu ibaruwa yabandikiye umutwe wa kane umurongo wa kabiri: nimukomere ku isengesho, muhugukire gushimira. Bityo isengesho rijyanye n'ukwemera ridukize icyo turwaye, nk'uko nanone Yakobo yabyanditse mu ibaruwa ye umutwe wa 5:15 agira ati nyagasani atuzahure, kandi niba twarakoze ibyaha tubibabarirwe kubera isengesho. Ikiruta byose, reka dusenge twicujije kandi twicirije bugufi, nk'uko Yakobo abivuga mu ibaruwa nyine ya Yakobo umutwe wa 5:16. Nimwirege ibyaha byanyu bamwe ku bandi, kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Isengesho ry'intungane rigira ubushobozi bwinshi. Bavandimwe, ni byiza ko tunasenga twasukuye umutima, cyangwa twemeye gusukurwa umutima. Isengesho rero ni isezerano ry'umuntu afitanye n'Imana. Isengesho nyaryo rivubukamo umubano w'indatana w'Imana n'umuntu usenga. Uwo mubano urambye ni nk'isezerano. Isengesho ry'umuntu rikomoka he? Rikomoka ku buryo ubwo muntu mu isengesho, mu bimenyetso no mu magambo ahura n'Imana. Mu by'ukuri hasenga umuntu wese uko yakabaye. Nyamara kugira ngo hagaragazwe inkomoko y'isengesho, rimwe na rimwe ibyanditswe bitagatifu bivuga ko ari mu mutima cyangwa mu bwenge, ariko cyane cyane umutima ni ukunze kuvugwa,
aho ngaho mu mutima w'umuntu niho umuntu asengera Imana, kuko twakunze no kuvuga yuko umutima w'umuntu ari ingoro y'Imana, aho umuntu ahura we wenyine n'umuremyi we, aho umuntu yubakiye ingoro umuremyi we, aho umuremyi ahura n'umuremyi bakaganira. Iyo umutima rero uri kure y'Imana, isengesho ntabwo rigira agaciro. Bavandimwe, mu isezerano twagize no kuva kera umuryango wa Isiraheli, Imana yemeye ko igomba kuba umuryango umubyeyi wa Isiraheli, hanyuma Abayisraheli bakaba abana b'Imana, bakaba umuryango wayo. Mu isengesho tugomba kwiyumvisha ko turi abana, Imana ikaba umubyeyi wacu, tukabikorera mu mutima wacu, kuko umutima niyo nzu yanjye, niwo ntuyemo. Mbese nk'uko tubisanga mu mvugo y'abakurambere cyangwa ya Bibiliya kuva kera, umutima ni ishingiro ryacu ritagaragara ritazwi n'ubwenge bwacu, ndetse n'undi muntu ntabwo yapfa kubimenya. Hahandi Imana muhurira ikakwibutsa icyiza ugomba gukora, ikakwibutsa n'ikibi ugomba kwirinda. Roho w'Imana rero aho ngaho niwe uhagera, niwe ushobora kuducengera no kumenya uwo mutima, no kuvugura no kuha imbaraga. Umutima ni wo remezo w'ibyemezo n'ibyifuzo byacu, kuko Tereza w'umwana Yezu yabivugaga, ni remezo ry'ukuri aho tubasha guhitamo ubugingo cyangwa urupfu bitewe n'uko umuntu abyifuza cyangwa yabihisemo. Umutima ni isangano ry'umubano wacu n'Imana, kuko twaremwe mu ishusho ryayo, ni ubushyinguro bw'isezerano. Isengesho rero rigomba kugana muri ubwo buryo bw'uko turi mu isezerano ry'Imana. Isengesho rya Gikristo ni umubano ukeshwa isezerano Imana yagiranye na muntu muri Kristo, ni igikorwa cy'Imana n'icy'umuntu, rikomoka kuri Roho Mutagatifu no kuri twebwe, rikerekezwa kuri Data mu bumwe no gushaka kwa kamere muntu y'umwana w'Imana wigize umuntu. Bavandimwe, kumva yuko hari icyo Imana isezeranye, hari icyo nyibwira, hari icyo mbwira. Iyo nyibwiye hari igisubizo impa, nanjye iyi mbwiye, iyo nyibwiye hari icyo nsaba. Ayo masezerano ari hagati yanjye n'Imana niyo ngomba kuzuza buri gihe mu isengesho. Isengesho ni ubusabane bw'umuntu n'Imana. Mu isezerano rishya, isengesho ni umubano nyakuri w'abana b'Imana n'umubyeyi wabo uhebuje ubwiza, hamwe na Yezu Kristo no mu busabane na Roho Mutagatifu. Ingabire y'ingoma y'Imana ni ubumwe bw'ubutatu butagatifu uko bwakabaye n'umutima wose uko wakabaye, kugira ngo bihure bisabane abantu n'Imana bunga ubumwe. Imibereho ikeshwa isengesho ni ukubana n'Imana nyir'ubutagatifu rwose no kunga ubumwe nayo. Ubwo bumwe mu buzima iteka burashoboka, kuko ku bw'abatisimu twahawe twabaye umwe na Kristo, twabaye umwe n'Imana, kuko tubisoma mu ibarwa mpande cy'Abanyaroma umutwe wa gatandatu umurongo wa gatanu. Isengesho ribi rya Gikristo igihe cyose ridusabanya na Kristo, kandi rikisanzurira muri kiliziya ya ariyo mubiri we. Isengesho ryisanzura muri kiliziya y'umubiri wa Kristo. Mu isengesho twitoza gusa, tukitoza gusaba, tukitoza gusabana, tukitoza gusabanira, tukitoza gusabanira uwo dusaba n'abo dusabira. Iyo ngingo irakomeye mu buzima bw'isengesho. Igihe cyose tutari twayigeraho, tuzaba twarahushije isengesho. Kwitoza gusa ibisabira sabirana, twitoza gusaba, gusaba uwo nizeye yuko ntataga kuza ibyifuzo byanjye, ahubwo ko icyo musabye cyumvishe kandi arakima. Gusabana
singire ubwo numva yuko hari igitotsi n'umupaka hagati y'uwo nsaba n'uwo nsabira, ahubwo muri ubwo busabane akaba aribwo nuzuriza isengesho. Mu gihe rero nsabana n'uwo nsaba, niho haba gusabanirana, bivuze kwa kwera imbuto nziza zigaragaza umuntu usenga, bityo tugasabana uwo dusaba n'abo dusabira. Nanone rero mu kugana ku musozo w'iki kiganiro cy'uyu munsi, reka twitegereze njye namwe mwese Yesu Kristo usenga. Umwana w'Imana ari nawe wabaye umwana wa Bikira Mariya, yigishijwe gusenga akurikije umutima we wa kimuntu. Yabyigishijwe na nyina wabikaga ibitangaza n'ibimenyetso by'ushobora byose mu mutima we kandi akabizirikana. Ibi ngibi tubisanga mu Ivanjili ari ku mutwe wa mbere umurongo wa 49 ndetse n'umutwe wa kabiri umurongo wa 19 n'uwa 51. Yigishijwe, ndavuga Yesu Kristo, gusenga mu magambo no mu buryo umuryango we wasengaga, cyane cyane mu isengero ry'i Nazareti no mu ngoro y'Imana. Nyamara isengesho rye ryari rifite inkomoko ikiri ibanga itari yigaragaza, nk'uko yabigaragaje igihe yari ageze mu kigero cy'imyaka 12 agahishurira ababyeyi be ati ngomba kuba mu nzu ya Data. Ivanjili ya Luka umutwe wa kabiri umurongo wa 49. Iyo bitarabyenda gutyo, ntabwo ushobora guhamya kuri umuntu usenga uti ngomba kuba mu nzu ya Data kandi ntawabimbuza. Aha ngaha Yesu atangira kugaragaza imiterere ye mishya mu isengesho no mu ndunduro y'ibihe, nk'isengesho ry'umwana w'Imana ariryo rya Data yari ategereje kubana no kugaragaza Imana, kandi ari umwana w'ikenege w'Imana muri kamere muntu ye hamwe n'abantu kandi aribagirira. Ni ukuvuga yuko Yesu Kristo ntabwo mu isengesho rye yarigize umwihariko, ahubwo yumvaga agirira abantu bose. Ivanjili yanditswe na Luka ivuga ibyerekeye igikorwa cyari umutagatifu n'agaciro k'isengesho mu butumwa bwa Kristo. Yesu yarasenze mbere yo gutangira ibihe bikomeye by'ubutumwa bwe, ariko twebwe dutangira ubutumwa bwacu cyangwa aho dutumwe cyangwa icyo tugiye gukora isengesho turyibagiwe. Mbere yuko Data ahamye bimwerekeyeho igihe cyabatisimu ye, ndavuga mu Ivanjili ku mutwe wa 3:21 no kwihindura ukundi kwe mu Ivanjili n'ubundi yari ku mutwe wa 9:28, na mbere yuko asoza umugambi w'urukundo rwa se kubwibabara rye, aho ngaho ndavuga mu Ivanjili ku mutwe wa 22:41 kugera ku 44, yagaragaje ububasha bw'isengesho. Byongeye kandi yarasenze mbere y'ibihe bikomeye byo guha ubutumwa bigishwa be. Ariko umuntu uzaguha ubutumwa, uzanamubaza ubutumwa wabusengeye, wansengeye kandi wasengeye n'ubutumwa, mbere yo gutora no guhamagara ba 12 Yesu yarasenze. Ni ngombwa yuko igihe twifuza guha ubutumwa bw'umuntu tumusengera, n'igihe abukora tukamusengera. Ariko hari igihe umuntu ahabwa ubutumwa wagira ngo abantu baramukanuriye ngo barebe ko umunanira maze ahasebere. Mbere yuko Petero ahamya ko Yesu Kristo ari Kristo, Yesu Kristo yamuhaye izo mbaraga, ruko umutwe wa 9:18 kugeza kwa 20, ndetse n'igihe yasabiraga umutware w'intumwa kugira ngo ukwemera kwe kudazatezuka cyangwa kutazacecekeshwa. Mu Ivanjili ya Luka umutwe wa 22:32 amubwira ati nagusabiye nawe uzakomeza abavandimwe bawe mu kwemera. Isengesho rya Yesu Kristo mbere y'ibikorwa by'umukiro, se amusaba kurangiza, ni inyiturano yicishije bugufi kandi yuje ukwemera no gushaka kwe kwa kamere muntu, kugira ngo byose byuzurirwe mu gushaka kw'Imana kuje urukundo. Bavandimwe, ngiryo isengesho tugomba gukora. Umunsi umwe rero Yesu yari ahantu asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati mwigisha,
natwe dutoze gusenga. Ni ngombwa guhora turangamiye umwigisha kugira ngo dutoze gusenga. Ni hande twanavuze yuko isengesho, twanavuze ko isengesho ari ingabire. Nibyo natwe umwigisha dutoza. None se mu kwitegereza umwigisha wasenga, sibyo byatumye uwo mwigishwa yifuza gusenga. Natwe igihe tuzitegereza ukuntu Yesu asenga mbere ibyo agiye gukora byose mu bihe bikomeye, mu bihe bisanzwe, mu bihe by'ingorane z'ubuzima, mu bihe byo kugira ngo ahabe igifitiye rubanda kamaro, byose yabikoraga mu isengesho. Niko natwe dukwiye kuba tubigenza. Nuko rero byose dushobora kubyigira ku mwigisha w'isengesho ari we Yesu Kristo. Mu kurangamira no gutega amatwi mwana, nibwo abana bamenya gusenga Imana Data. Bavandimwe rero, nk'uko umubyeyi Bikira Mariya yabanye n'intumwa mu isengesho, igihe bari bategereje Roho Mutagatifu kugira ngo abahe imbaraga zo kuba abahamya, kandi intangiriro za Kiliziya isenga zigaragaze, reka dusabe uwo mwamikazi w'umuryango, uwo mubyeyi wacu, akomeza duherekeze muri iryo sengesho kandi adutoze iyo nzira. Nyagasani akomeze kutuba hafi, tumurangamire, tumenye uburyo nyabwo bwo gusenga.